amakosa yawe. Ariko ubundi Margarita? Margarita iki? Margarita iki? Ntabwo nakubonye na Margarita. Kujyanye kuvuma ntari kumbira nkaguherekeza rega ntago mba chaka bira bisuma byanika kugunga byose ngo bizaguhohotera ugomba kumbwira nkaguherekeza ako Thomas nawe ntugakabye kwese umerekeza ibyo yaruvuye uko ndari kubikora oya da wewe wakabaye umbwira nge nabipanga bigakunda ariko kugenda wenyine ibyo ntago mba mbishaka kuze kujya kuvomerera imboga hepfo mu kabande nibyo byateza ikibazo do yijerekani ibiremereye cyo ni cyambere giye nayo gutwaza subizi ntagomba chaka ngo uvunike wakabaye wambiye rwose ako ragira ngo tabita zanyica ahe nacyo yagutwara uragira ngo tabita zavuge ngo ni ngiye ngo kugomesha ariko ngomesheje ye nibage nayo twikundanira tabita ntago byo bimureye Thank you.
Because the Margarita, I'm going to go to the house.
Toma, urabizi neza ko mu mukunzi wawe Marita Camilla yamwiryamishije mu gitoza. Ngo? Camilla yambwa? None. Ariko mana yanjye. Camilla nzamunige. Camilla nzamunyuke. Uzamunige se uzamunigire iki? Ariko bura Camilla sigatumwa. Uretse gatonya. Ko nanjye urabyanshaka. Akubwiye ko bari he? Na ambwiye ko hari aho hirya nago zahariho. Ubu naye byanshanze. Ariko ndamubona. Camilla uyu munsi ndamutema. Ni ukuri kw'Imana. Ubuse bari he?